abakora umwuga w'ubuhinzi baravuga ko kuba batabona uko bapimisha ubutaka bwabo bituma batabona umusaruro uko bikwiye ifumbire dukoresha mu buhinzi bw'umuceri ni npk na iri kuri ari icumi tugeze ubu twakoreshagaho ibiro makumyabiri bya npk n'icumi bya iri ariko ikibazo dufite ni ukwibaza ngo ese yazamuka ite cyangwa yamanuke ite kugira ngo tubone uburyo wa musaruro wiyongera dukenera cyane cyane gupimisha ubutaka kugira ngo kuko iyo fumbire tuyikoresheje igihe kinini cyane twifuza rero tubonye uburyo bwo gupimisha ubutaka leta idufashije tugapimisha bwa butaka tukabona uburyo bw'iyo fumbire dukoresha tukamenya ngo tugakoresha ku kigero kingana gute byatubera byiza ikijyanye no gupima ubutaka tukaba tutarakigeraho tubona biramutse byubahirijwe byo gupima ubutaka byaba byiza byahindura byinshi ku butaka bwacu leta y'u rwanda ifatanyije n'igihugu cya Maroc imaze gutangiza umushinga ugamije gusuzuma imiterere y'ubutaka kugira ngo abahinzi borozi bashobore kumenya ubwoko bw'ifumbire iberanye n'ubwo butaka n'ibihingwa bifuza minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi dr gerardine Mukeshimana, avuga ko uyu mushinga uzafasha abahinzi kongera umusaruro akaba asaba abahinzi kwitabira gupimisha ubutaka bwabo kugira ngo umuntu abashe gukoresha ifumbire ku buryo bwizewe no ku gipimo kiri cyo ndetse binajyanye n'icyo agomba guhinga biba bikenewe yuko ubutaka bubanza bugapima ariko ibi byose icyo bigamije ni ukugira ngo abahinzi bongere umusaruro w'ubuhinzi ambasaderi w'ubwami bwa marok mu rwanda yusef imani yavuze ko uyu mushinga uzarushaho gukora neza no gufasha abaturage gufumbira imirima yabo kuko uzunganirwa n'undi ujyana no kuvanga amafumbire wenda gutangizwa mu rwanda les agriculteur randais uh, années... abahinzi bo mu rwanda bakunze kubangamirwa no kutagira ubumenyi buhagije mu miterere y'ubutaka bwabo

uyu mushinga uzatwara miliyoni imwe y'amadolari yamerika ukazabugizwe ugizwe no kongera ubushobozi abakozi ba laboratwari n'abashakashatsi bashinzwe kwita ku butaka n'ibidukikije mwishyirwa mu bikorwa ry'uyu mushinga kandi hazonongererwa ubushobozi bwa laboratwari zimukanwa zishakirwa ibikoresho bigezweho ku buryo imwe mu myunyungugu izajya ipimirwa aho abahinzi bakorera ni umushinga uzatangirira mu turere tune tw'igihugu ari two rubavu nyabihu musanze na burera bica mu mpaka televiziyo rwanda i kigali